Alright, nize ko mumeze neza cyane muri hagiye hatandukanye. Mike yazano nano kuri The Focus. Aga filmi kacu gatanje muri Night Club Istanbul muri Turikiya. Aho umukinnyi wacu wibanze Oscar Link. Abari kwishimira isabukuru kuri imyaka 18. Ndetse muri iyi show yatanje uyu mwana w'ingimbi abakikijwe rwose n'imiziki sakuza bya hatari udukobwa n'utuyoga twamake. Ndetse uyu mwana gukunda bishimye bya hatari zo kuranya naryanye mu gice kino yamuteguriye atanjya no kukisiga mu maso. Gusa nyuma yo kurya show bya hatari joro ryose biza kurangira naniwe akajya kugwa kawa mu modoka. Nyuma gato rushinzwe kumukurikirana mu by'amategeko Hamdi arahagera hanyuma akaza kurangira mu hamite sentire akahitamo twara mu rugo modoka ya Ferrari imwe zihenze bya hatari. Bahita batwereka kandi rero Elf na Hukaho gaturutse mu cyaro cyo muri Antenep kaba kaje mu rugo mukuru wa Istanbul ndetse kaba gashaka guhura na Oscar kaba kari kureba amakuru babamwanditseho mashyashya mu kinyamakuru. Umunsi ukurikiyeho rero Oscar aricyo ari muri hangover ariko ababyukiye mu cyumba cya hoteli bayarayemo. Nyuma gato nibwo bahita badushyura yuko uyu mwana aba yaratakaje ababyeyi be akiri muto cyane ndetse ngaba yararezwe na sekuru kuva icyo gihe cyose. Gusa kubera ko na sekuru nawe amaze iminsi apfuye, uyu mwana niwe muzungura wenyine w'uruganda rw'amamiliyoni y'amadolari. Ndetse kubera akavagarika amafaranga menshi umwana barakuriyemo no kutagira inshingano, uyu mwana rwose baragiye akaba ikigoryi kaba n'inzanga kubera guteta bya hatari. Hanze y'icyumba cye rero haza umunyamategeko wa ya kampani ya sekuru ahita amwereka yuko amakuru y'ibintu aba yayakoreye muri ka kabari n'ubundi nijoro aba yamaze kugera mu mvaho nshya yo muri Istanbul, ibintu byo kwiyandarika aba yakoze. Ndetse umunyamategeko amwibutsa yuko amakuru mwene nk'ayangaya atari meza, ari mu byinshi izina rya kampani yabo ndetse n'imigabane yabo ikasubira hasi. Gusa umwana ahita amwibutsa yuko ubungubu abayujuje imyaka yemerewe kujya mu kabari. Nyuma kuri uwo munsi rero bateguye inama igomba kuganirwamo ibijyanye n'umurage sekuru aba yasigiye uno mwana. Ariko Oscar yabyana mucanze kuko ntabwo ari kumva impamvu yajya muri iyo nama kandi n'ubundi ari we muzungura wenyine ubusigaye. Gusa ibindi bibajije mwavuka yaramwihoreye ahita afatwa ubwo arigendera. Nyuma rero umwana yamanutse hasi aho yaragiye gufata ibya mu gitondo ndetse akihagera kwa ngo ni F nako nibwo kari kari kwinjira muri ya hotel ndetse kibuse kahise kajya gusuhuza uyu mwana ukiri mutoya Oscar. Ese rwose ngakuba akaba kumva yuko uyu mukire yakwiye kuba akazi, ntabwo azi ko abakire atari abantu ariko umukire akaba ko nta kazi. Ndetse ahubwo ntabwo bigashimisha kuko gatanya kubwira umukire yuko gaturutse za Rusizi iyo mubyara kugira ngo akazi gahure nawe kamusaba umwanya wo kubaganira ahantu hihiriri. Umukire n'ubugome akabwira rero ko gukaba akwiye kuba kagiye kureba umwungirije kaka gahunda kubera ko nta muntu yopfa kubonana gutyo bitunguranye. Akobwo rero kakimara kumva ukuntu agasubije nabi n'ubugome kahise gasezera akava aho karigendera. Nyuma kuri uwo munsi rero n'ubundi yitabiriye ya nama igomba kuganirirwa ibijyanye n'umurage wa sekuru ndetse ageze yatungurwa no gusanga sekuru n'ubwo aba yitabye Imana mu bijyanye n'umurage abarasize avuze yuko uyu mwana agomba gusiga ubuzima bwe burimo ibintu by'amafaranga no kwimera anga mu mujyi wa Istanbul hanyuma akajya mu kigo cyo kiri ahantu mu cyaro cyo mu bakene bya hatari ndetse kiri ahantu kure bya hatari akagenda hiya kanarangiza. Ndetse ngo ibi ngibi batabikora umutungo we wose ubwo no kuvuga ino campaign n'amafaranga byose ngo wabigomba kuzahita bihabwa ibigo by'abatishoboye bigiye bitandukanye. Ha bimucanze rero umujinya yatangiye kutura wa munyamategeko aho yatangiye kumutegeka ko namuhereza ya modoka nziza ajya kwisokera n'abashuti. Gusa umunyamategeko n'ubundi ahita amusubiza yuko kuvuye umunsi atazabemerwa kongera gukoresha igikoresho na kimwe cya kampani cyangwa bimwe yarasangamo. Bityo rero Oscar nari metema yari afite usibye kujya mu cyaro rwose akiye muri shiri umuteto bisi isanzwe. Ndetse nyuma y'umwanya barimo bagenda umwana yaje kugera muri ka gacyaro gato ko muri Antetape aho akihagera yasuhujwe namwe mu basaza bo muri iyo karitsiye ndetse ako kanya ahita ajya gusaba amerekezo y'inzu ya 47 ku mugore ufite akaresitora witwa Saliha uhita umwereka yuko iyo nzu iba iruguru ahantu ku misozi. Ariko umusore akiva ngaha nyiri ya resitora Saliha ahise yirukankira n'imbere muri resitora kumenyesha ko ngo ni Elf yuko wa musore bageze ahangaha. Uyu mukobwa ukiri muto ukora utuzi tugiye dutandukanye muri kino cyaro muri resitora abakora nk'umuseriveri ndetse umukobwa ahise asohoka hanze ahise abona umusore kuko ari kugenda agana kuri ya nzu nshyashya abagiye gutangira kubamo. Ndetse umukobwa kubera kugutwa yabaye nk'ugiye n'akantu k'isereri ariko Sarika n'undi mugabo bahita bamufata. Ku munsi ukurikiyeho rero rotipe wacu yaje muri ino resitora n'ubundi gushaka ibyo kurya aho yagiye rwose ategeka ibiryo byinshi bigiye bitandukanye arangije ahita ajya kuri kontwari. Ariko akihagera yahise abona ka kuba ngo ni Elf ahita yibuka yuko bakubitaniye cyagiye mu mujyi Istanbul kaje kumureba. Aho ngaho kugira ngo yemerewe yahise agahereza ikarita ya banki izimwe za VIP. Ariko ikintu n'umwana batazi ni uko n'agafaranga kajya gashyirwa kuri konti tayari kaba kamaze guhagarikwa. Bityo rero ino karita atanga
nabikora. Ndetse ako kanya abakobwa nako kahita kayikata n'umukasi imbere ye kugira ngo kamwereke yuko ari igipfu. Undi nawe n'umujinya rero byarangiye abuze uko ndabigenza, yishyurira n'udufaranga yari asigaranye kwa kashi. Ariko nk'umuntu uraburije imbere y'umukobwa, yatangiye kubwira abakobwa yuko ngo inzara zako zirimo umwana ndetse n'indi restore yabo imeze nk'aho itarimo amasuku, bakeneye kwisukura. Nyuma y'umugoroba rero tubona yuko intoki za Elf mu by'ukuri atari kuvuga ngo ziranduye, ahubwo atuma wa mugore nyiri restore amushyira agahina nk'ikimenyetso kiba gikomeye cyerekana urukundo rwa nyarwo uyu mukobwa wasanzwe yifitemo. Ndetse umukobwa mu kiganiro yatangiye kuganira n'aho mugore, yamubwiye yuko ngo ari inzozi nge ziba zikunda kumuzira buri joro, ndetse ngo uyu mukobwa ngo abahora ruta rwose, ngo abona kintu cyaro cyabo cyuzuyemo neje. Kandi kukano kaji kaba kamaze imyaka irenga itanu nta neje irahagwa. Sadi Hayera nawe abasenga byatari kugira ngo zino nzozi zizabe impamo. Ku munsi ukurikiyeho rero Oscar n'ubundi yagiye muri Aneni yo muri ako gacyaro nk'uko yari yarabisabwe muri wa murage basekuru. Ariko akigere none yongeye gukubitana na kaka ngo ni Elf asanga gakora ikiraka cyo kungiriza umwarimu wo gusanga yigisha muri kintu kibi. Ariko nyuma y'uko kandi ngo akubwa kagiye mu biro kureba principal wari umuhamagaye, Oscar yari asigaye ngo mu ishuri ari kwitegereza. Amaze kwitegereza abanyeshuri bose yahise agendagana ku kinyeshuri kimwe cy'ikibonke cyitwa Manat. Igitipe yahise agenda aragihamagara kibwira ko ashaka yuko barwana. Bahise basohoka hanze mu kibuga cya basket. Ndetse bakigera hanze abanyeshuri benshi bari bakikiza muri izo banyeshuri bakunda kabaye abagira ngo barebe yuko bagiye gushya n'ibintu uyu munyeshuri mushyashya bagiye kuzana. Oscar rero yamutwaye ku ruhande arangiye ahita amusaba imbabazi ngo kubwo ibintu bagiye gukora. Kumba aha ngaha tubahise tumenye yuko abapanze yuko agiye guteza imirwano muri kino kigo kugira ngo umuyobozi w'iki kigo aze kubura amahitamo ahita amwirukana. Arangije yahise akubita ingumi ya danje cyamanate ingumi mbi cyane yo mu maso. Ariko cya kinyeshuri nubwo aba yikije aho kugira ngo kirwane ubwo cyatangiye kugira mu mashuri akurikiyeho rero Oscar aba yiciye muri salo y'iwabo wa cyacyana cy'ikibonke Manati mu ijoro. Papa wa cyacyana rero atangira kubwira Oscar yuko umwana we rwose mu maso ye haba habye ibyo byatari. Oscar rero nawe yasaba imbabazi kubwo amakosa aba yakoze, ariko anabwira umusaza yuko rwose yakwiye kwandika ibaruwa ayandikira ubuyobozi bw'ikigo kugira ngo n'undi arebe ko bamwirukana. Gusa umusaza papa wa kibonke aho kugira ngo ahitemo ibintu byo guserera, ahubwo yahise atumira umwana kugira ngo basangire ibyangombwa bya nijoro. Ibintu biragutungura cyane Oscar, ariko n'ubundi bikarangira yemeye bagasangira kandi bikaza no kugenda neza akaryoherwa. Nyuma yo gusangira n'uyu muryango rero Oscar yarabashimiye bya hatari, hanyuma atangira kwitegura gutaha. Gusa mbere yuko agenda cya kibonke nubwo yagikubise cyamuzaniye twa snacks cyamuteguriye kinamuhereza agatoroshi kugira ngo akifashishe amurika. Ubugwaneza bw'umuryango wa Manati rero bwakoze ku mutima wa mwana ubusanzwe yigiramo akantu k'ubugome no kutagira umuntu n'umwe yitaho. Igihe yari mu nzira yari gutaha yakubitanye na kakobwa ngo ni Elf, arangije agasaba imbabazi w'ukuntu biba byarakagendekeye cyagiye bahuriraga Istanbul kaje kumurira kuri hoteli. Umunsi ukurikiyeho ku ishuri Oscar abazanye indi gahunda izamufasha kugira ngo arebe ukuntu yakwepa amasomo akarute, aho ajya guha amafaranga 10,000 by'amatakishi ila umuyobozi w'ikigo kugira ngo azamwemerere atazajya yiga. Ndetse abari gusaba umuyobozi w'ikigo yuko ashaka kuzagraduatinga byonyine atagiye mu bintu byo kwiga muri class. Ndetse umuyobozi w'ikigo ubona yuko ameze nk'umuntu uri gushaka kurya kuri tuno dufaranga, hanyuma n'umwana agahita namubwiye yuko azamwongera andi mafaranga 5,000 ku munsi neza azaba yagraduatingiye. Gusa n'ubundi umuyobozi w'ikigo aya mafaranga birangira yanze ibituku kwa ahubwo akanahereza umwana agasopo amubwira yuko natitabira amasomo ye neza bizarangira mwirukanye kandi bizamukoraho. Kumbe burya umuyobozi w'ikigo nawe yari asanzwe n'inshuti n'ababyeyi ba Oscar bitabye Imana, ndetse nawe abashaka yuko uno mwana w'impfubyi akora ibintu binyuze mu mucyo apana kugendagenda mu bintu butemewe. Nyuma kuri uwo munsi rero bamwe muri za nshuti za Oscar zo mu mujyi baje kumusura muri ka gacyaro aho bagiye kuganirira muri ka karesitora ka Sara. Ndetse muri ino resitora baba bari kuganira kuri ya mabara bakoreye muri ka kabari filime itangira, ariko akihagera yahise atangira gufuhira Oscar kubera ukuntu yari yicaye iruhande rw'umukobwa ML nubwo batanateretanaga. Uza ku rundi ruhande uyu mukobwa ngo ni ML afite uduce tubi ari kwijujutira ngo ku ino resitora gifite intebe zitameze neza za kera, n'ukuntu uno mukobwa akomeza kuza kubahagarara hejuru wagira ngo ntabwo asanzwe abimenyereye. Uyu mukobwa yahise asaba umusore ngo ko yagenda ngo kimarira umwanya kuri ya nzu ngo abasanzwe babamo ya ghetto. Gusa ibi ngibi Oscar ntabwo abifata neza kubera ukuntu aba bana ameze nk'abasuzuguye cyane Elf, bityo rero ahita afata amafaranga akishyura fagitire yamaze gukonsoma agahita asaba abandi bashuti be gusubira kuri hoteli y'abasanzwe barimo. Nyuma y'iminsi mike Elf n'abanyeshuri yigisha bari mu mukoro muri classe aho bari gushaka gukora kuri proje yo kuzamura amafaranga yo gukoteriza ikigo cy'imfubyi cyo muri ako gacyarwa.
uyu mukobwa rero yasabye Oscar Diuko mu kantu kameze nk'agakino bazakora yazakina ari umugore. Ibi bintu rero bitera ngwinya Oscar ukanya akayatangira kuvuga havuga yitotomba ndetse agahita avuga ngaho kubita akagenda. Nyuma rero tumubona yica ahantu hejuru ku musozi wenyine arimo ariba kagacyaro kaba kari hasi, ariko ubona yuko ameze nk'umuntu ufite ikibazo cy'ibintu ari gutekereza. Aho kanya rero ahita afata akagare ke n'umutaka agatangira kugenda agana n'ubundi muri cya kigo cy'imfubyi cyo muri ako gakaritsiye. Gusa hagati ahangaha tujya duhishurirwa yuko uyu mwana Osgard ababyeyi be aribo bahoze ari ba nyiri kino kigo cy'imfubyi, ndetse akaba yarakuranye n'abana benshi barerwaga muri kino kigo, ariko byumvikane we aribwo n'ababyeyi be, cyane ko n'ubundi ababyeyi be aribo bari bayoboye iki kigo. Gusa rimwe mu ijoro ribi ababyeyi be bombi byaje kurangira bapfiriye muri akisida mu buryo butunguranye, bituma aka kana kari kakiri gatoya gasigara konyine bikaza kurangira karezwe na sekuru. Ukwibuka rero ibi bintu biba biteye ubwoba by'urupfu rw'ababyeyi be bihita bituma azamura akantu ka depuresiyo no kumera nk'umuntu ugize ikibazo mu mutwe, kuburyo byaje kurangira umwana yicaye hasi mu mvura y'amahindu yose iramunyagira. Nyuma rero Elf byaje kurangira ageze aho ngaho ahita asanga Oscar yicaye hasi afite n'umuriro mwinshi, kwaga rero yahise amwihutana mujyana iwe mu rugo aho yatangiye kumwitaho kugira ngo yazanzamuka. Nyuma y'iminsi mike rero urutipe wacu byaje kurangira agaruye agatege akirutse wa muriro ndetse akicura agakoba kari kamo kamutunganyiriza ibya nijoro, ubwo mbona bimeze nk'amasosi ntazi ibyari byo. Ariko bombi bahise batangira kuganira ikiganiro kirimo amarangamutima menshi, aho umusore yatangiye guhishurira abakobwa yuko ngo ubuzima bwe bwose yakuze arara mu mahoteli ku buryo atazi ukuntu bimera gukurira mu muryango bisanzwe, ndetse ashimira aho gakoka kamwitayeho bya hatari. Abakobwa nako karahindukira kamusubiza rwose kamusekera neza. Nyuma yo banasangiye ibya nijoro aho agakobwa kamwishuye yuko ngo gafite gahunda yo kujya gusura umwe mu badirekita b'Abongereza ku munsi ukurikiyeho, ariko ngo kubera ko kaba gatanga katazi icyongereza kaba gashaka yuko Oscar agarikiza mu rugendo kugira ngo azagasobanurire umuntu w'umwarimu utazi icyongereza. Umunsi ukurikiyeho uko ari babiri bafatiye ku kamoto bajya mu kajyi kaba kari aho hafi kugira ngo bahure na mudirekita w'Umwongereza Emma, ndetse bitunguranye umudirekita yakunze neza uburyo F aho yanditse inkuru ye ndetse ahita anamwemerera kuko azamuyoborera kano gakino. Ariko bitunguranye nawe ahita asaba yuko Oscar n'ubundi yazakora ya role bari bamusabiye yo gukina ari mama. Mu mashakurikiro rero tubona Emma arimo ayobora ka gakino rwose abana kuri rya shuri, ahita ahamagara Elf akamushyiramo hagati kugira ngo atangire amwereke bimwe mu bintu azabyina. Ariko muri ako kanya kamwe Oscar nawe yahise yinjira aho afite byatari ku maguru afite za bande ubona ziteye nk'ubwo anacumbagira rwose, agasobanura yuko ngo byaje kurangira atiki akavunika muri cheville byateye agahita yihutira kwa muganga ariyo mpamvu kugenda gutya. Gusa mu by'ukuri ntabwo ariko biba byagenze, ibi byose aba yakoze ku bushake akipfuka kandi atarwaye kugira ngo atazakina muri ka gakino ngo akine nk'umumama. Ariko mugihe Elf yaganiraga na Oscar yatangiye kumva akantu k'iseri birangira yikubise hasi arahwera. Ibi bintu bihita bitera ubwoba Oscar ku buryo ako kanya ahita aterura umukobwa agahita anakandagira za bande rafi zose agahita zivaho agahita amwihutana kwa muganga. Nyuma y'amasaha make rero ahubwo akongera kugarura ubwenge kari kwa muganga kakabona umuyobozi w'ikigo na bosi wako Saliha baba muri iruhande baje kumwitaho. Saliha ahita abwira agakobwa yuko Oscar ngo amaze amasaha menshi ategereje kugira ngo arebe ko akazanzamuka, ariko agakobwa agahita kabuza umuntu uwo ari we wese kugira umuntu abwira ibijyanye n'uburwayi kaba kifitiye. Ubwo rero birangira Oscar avuye kwa muganga mu by'uko yatamenye ikibazo umukobwa bafite. Nyuma y'iminsi mike rero ko ari babiri barakubitanye ku ishuri, aho umukobwa yabajije Oscar impamvu amaze iminsi nta na kamwe isaha y'ibyo bizamwohereza, undi aramubwira yuko ngo amaze iminsi ahugiye mu biro by'amasomo ahuze bya hatari, ndetse kugira ngo ahita anamwereka yuko nta mutima mubi yahise akuramo ikesha rupe yari afite ahita akimuhereza nk'impano. Nyuma kuri uwo munsi rero abanyeshuri bose bajya mu ishyamba rero hafi rya Orchard kugira ngo bajye gusoroma olives, hanyuma Oscar nk'umuntu utarasanzwe umenyerewe uturimo tw'amaboko umwana wo mu bakire byarangiye ahise ananirwa nyuma y'umwanya muto cyane arangije yicara hasi kugira ngo aruhuke. Nyuma gato rero Elf nawe tumubona ari gufubana agafuka kuzuyemo za olive nyinshi aho amaze gusoroma arimo agenda agana ku modoka iba igomba kubitwara. Oscar rero yabonye ukuntu agakobwa kaba kananiwe kwikorera neza uwo mufuka yahise agenda arawugafasha arawuterura, ndetse nyuma y'umunsi urimo izuba ryinshi basoroma bose baje kurangira bakoreye amafaranga 30 y'ama-AL. Amafaranga ntabwo aba ari amafaranga menshi, ariko n'ubundi ntabwo aba ari amafaranga makeya kuko bagomba kuyifashisha kugira ngo bayatange muri ya fundraising yo gufasha ikigo cy'imfubyi cyo muri kano gacyaro. Bari mu nzira bagaruka ku ishuri rero
umwe mu banyeshuri yabwiye Oscar yuko Elf abasanzwe ari umukozi wa cya kigo n'ubundi ndetse ngo niwe ubusanzwe akoresha uko byose bashakire udufaranga akimwe bya fundraising b'abana bose borererwa muri cya kigo cy'imfubyi. Iryo joro rero Oscar yahamagaye Elf kugira ngo yumve yuko nta mwana n'umwe wo kujya kigo cy'imfubyi bafite ikibazo ngo byibuze nawe atange ubufasha. Gusa telefoni byaje kurangira itabwiye na Sarah wahise umubwira yuko mushuti we n'ubungubu aba yongeye agahwera ku nshuro ya kabiri. Nubwo rero umutipe wacu yahise yihutira kujya kwa muganga, aho yagezeyo Sarah ahita amuhereza amakuru yamukuye umutima. Yamubwiye yuko hakubaka Elf ngo gafite uburwayi bw'umutima budasanzwe ndetse ngo uburwayi buba bwaragafashe kuva kakiri gatoya kakomeje gahangana nabwo, mu kandi nubwo abadogiteri ntako baba batarageze kugira ngo bamuvure ariko n'ubungubu batarabasha kubona umuti. Ndetse uyu mugore rwose ubona yuko afite impungenge ko akano gakobwa gashobora kuba nta gihe kinini kaba gasigaje kuri ino si. Ndetse ibintu byose bituma abonga amarira mu maso, aho kanya ahita abonga kugira ngo ajye kurira ajya mu bwogero. Oscar rero asigaye angana nawe yasigaye agahinda rwose, ndetse kano kanya bihita bigaragara yuko umusore aba yatangiye gukunda n'umukobwa byatari. Nyuma yo kuva kwa muganga rero Elf na Oscar buriye umusozi uri hejuru aho babitegeye kagacyaro kabo. Hano rero kwa kahise kamusobanuye ko umukora utuzi tugiye dutandukanye kugira ngo azajye abashe kubona udufaranga two gukodesha ikizu kinini gifite amadirishya. Ako kanya rero Oscar yahise akuramo urufunguzo rw'inzu ye yaba nini arirumuhereza kandi abagomba kuyiberamo buntu. Gusa umukobwa ahita anongera yuko ngo abashaka no gukodesha inzu babana b'imfubyi byo zimukiramo kubera ko iyo bari basanzwe barimo ngo iyo yari amaze gushyirwaho icyapa ko igomba gutezwa cyamunara. Umunsi ukurikiyeho rero Oscar yahise ajya mu mujyi Istanbul, aho afite gahunda yo kureba ko byibuze yatabara ya nzu ya za mfubyi zirererwamo. Aha rero yagiye aganira na wa munyamategeko we Hamdi witina mwisho yuko iyo nzu y'imfubyi mu by'ukuri ngisanzwe yari ya sekuru n'ubundi wa Oscar. Hamwe n'umujinya rero ukuntu imfubyi zagiye gusorwa muri ya nzu, yahise ategeka yuko n'ubundi niba ari ya sekuru we cya cyapa cy'uko izatezwa cya mama gihita gikurwaho. Gusa Hamdi ahita amusobanurira yuko ibyo ngibyo bidashobora gukunda mu buryo bw'amategeko, ahubwo ahita amuhereza ikindi gitekerezo cy'uburyo wabikora bitandukanye. Yahise amubwira yuko ngo Oscar ntiyemera guhara ya mitungo yose n'umurage yagombaga kuzahabwa, harimo umutungo w'umuryango na za kampani zose. Aha ngaha ashobora kubasha kubona cya kigo cy'imfubyi akagihabwa ndetse n'ubutaka bukegereye bwose. Haro tipe akibyumva rero by'agafaranga yahise yoroshyamo gato. Nyuma yo yagiye no kureba muganga kugira ngo amuganirize ku kuri bwa burwayi budasanzwe Elf abasanzwe afite. Uyu mudogiteri w'umuhanga wari umenyemeye indwara z'umutima byarangiye nawe abwiye amakuru Oscar adasanzwe, kubera ko umubwiye yuko kuko buno burwayi n'umukobwa afite aba ari uburwayi budasanzwe, ndetse ngo nawe kuba yamubwira yuko hari umuti afite ushobora kumuvura akaba ari ibintu abona biba bidashoboka. N'agahinda rero Rotifu byarangiye asubiye mu cyaro atazi ngo agiye gukora iki. Akihagera rero yarabanje ajya muri ka karesitora ka Sarah, aho yahise amumenyesha yuko kano kanya Elf aba yiyemeje yuko agiye kwimuka akaza kubana n'umusore muri ya nzu nini abasanzwe bamwe. Ngo uyu mukobwa kwa kaba usanzwe azi ko n'ubundi igihe cyose aba ashobora gupfa, aba yiyemeje yuko agomba gutangira gukora ibintu byose bimushimisha cyane ko n'ubundi nta gihe kinini aba asigaje. Gusa n'umugore nyine resitora ntabwo aba yumvise ko ari igitekerezo cyiza, kubera ko Oscar wari umwana w'umukire waturutse mu mujyi bigaragara yuko yari asanzwe ari n'umuntu wirwa mu bakobwa mu ndaya, afite n'ikibazo cy'uko uno musore n'ubundi bizagira yisubiye mu mujyi wabo, bityo ahubwo kuba yarakundanye n'umukobwa w'igihe gitoya bikazatuma noneho wa mutima we ugenda ukangirika umutipe amaze kumusiga. Mu majoro akurikiyeho rero Oscar agera kuri ya nzu ye aho abakobwa rwose gahita kaza kumuhobera nawe ko gafite n'ibyishimo kishimiye yuko bagiye kugumana byibuza mu gihe gitoya kaba gasigaranye kuri ino si. Gusa Oscar ukiri gutekereza ku magambo wa mugore aba yamubwiye kandi ariyo koko, ako kanya yahise akatira abakobwa ndetse nabishyira abakobwa yuko ngabona yuko ubushuti bwabo ari nta kindi bushingiyeho ari ubushuti busanzwe. Ibyo bintu byahise bibaza abakobwa rero kajya gahita gaterura ibikapu gahita gasubiraho kari gasanzwe kaba. Ariko nyuma y'ibyumweru bikeya Oscar yafashe icyemezo kigoye cyane, aho yiyemeje yuko umutungo wose yari kuzahabwa awuhaze kugira ngo ahabwe cya kigo cy'imfubyi n'ubutaka bwose bukegereye. Nyuma gato rero yatangiye guhamagara abakobwa Elf ariko kuri telefoni ntikamwitaba, hamwe n'impungenge ko wasanga karongeye kurwara yahise ajya kureba kuri cya kigo cy'imfubyi, aho umukozi uhakora yamumenyesheje yuko umukobwa ngo abagiye hafi y'amazi ahantu haba ari ibyato nyuma y'icyo kigo cy'imfubyi n'ubundi. Gusa mbere yuko ajya kumureba yahise abona utwana turi kuganira imbere
aho kanya ahitamera nkufashwe n'amashanyarazi atangira kwibuka ibintu byinshi byabaye kera ndetse yese atangira kwibuka akiri muri cya kigo cy'imfubyi cy'ababyeyi be hari agakubwa kitwaga n'ubundi elf kahoze kabana nawe ndetse uyu mwana mbere yuko ajya mu rugo mukuru wa Istanbul yagasezeranije yuko ngazagaruka kugasura ndetse ni nayo impamvu kano gakobwa kaba kagiye kumureba mu mugi kibwe yuko byanze bikunze abakiri kukibuka bimwe twatangiye tureba muri ya hotel yo muri Istanbul ha abakiri ntibajya bibuka nyuma y'aya makuru rero rotipe wacu yese ajya kureba agakobwa ku mwaro ahantu aba ari amato babambwiye ko umukobwa ari ndetse akigera yahise ayishurira umukobwa yuko ubu ngubu none aba yibutse ibintu byose ndetse akanemerera umukobwa yuko mu by'ukuri abamukunda byatari aho bibiza kurangira banasomanye mu mvura ibiri kugwa nyuma rero byaje kurangira bemeje no kuba bagiye kubana muri ya nzu ndetse nyuma y'iminsi mikeya wa muyobozi w'ikigo yaje kubasura aho basangiye bya nijoro ariko bari baganira yise ayishura none mu kiganiro ibindi banga ry'ibintu byabaye mu buzima bwa Oscar kera nk'umuntu we waravukiye mu muryango w'abakire mama Oscar yirengagije umutungo w'iwabo wose biza kurangira yigiriye mu rukundo n'umwarimu uraho ngaho umukene biraga muri kano gacya ndetse nguko ari babiri baje kurangira bishinja gigo cy'impfubyi n'ubwo papa wa mama we by'ukuri ngatabishakaga ngo umunsi umwe rero uko ari babiri bari bagiye mu rugo kuri Istanbul kujya gushaka inkunga yo gufasha gigo cy'impfubyi cyabo nibwo rero guhura n'impanuka mbi cyane bombi uko ari babiri biza kurangira babipfiriyemo guha impanuka rero yateye igikomere gikomeye cyane sekuru wa Oscar kubera ukuntu yishinjaga yuko ibintu byose ari wowe biteye yanga guhereza umwana umugisha yiyemeje yuko atazigera akandagiza ikirenge cye muri kano gacyaro kugeza apfuye ndetse iyi nkingo ni nayo mpamvu aba yashatse yuko umwuzukuru we asaza muri kano gacyaro byibuze kugira ngo nawe yige kugira indangagaciro nk'uko n'ababyeyi be basanzwe bazifite umunsi w'icyorero Oscar ufite amarangamutima menshi yemereye uyu mukobwa yuko mu by'ukuri n'ubwo bapfa kuvuga ibintu byinshi by'amateka yo muri kano gacyaro ngo atarakibyibuka ngo cyane ko bifatanye na turuma n'amateka atari meza yo kubura ababyeyi be aba yaragiye muri kano gacyaro ngo aba yaragiye abyirengagiza ngo ariko byaka kanya aba yishimye none abashaka kumarana iminsi yose abasigaje none mukobwa bakibera muri kano gacyaro bombi gatwari babiri bari kwitoza ka gakino bagatemberana bakamana n'umwanya munini rwose basokanye baganira gusa umugore w'umwe cyakoze cy'umutima F cyaramufashe aho yarari mu bwogero aho byarangiye yikubise hasi hanyuma Oscar nabo ari hanze ahita kubita umuryango urinjira ndetse akinjira asanze umukobwa apfukamye hasi yari mukigatiye mu maboko ye ariko abonye umukobwa ameze gutya ikintu cy'ubwoba rwose kiramwica kuko yatekereza ko umukobwa ashobora kuba agiye gupfa akamusiga inyuma kubera ukuntu ibintu byamuteye ubwoba byatari yahise abona agaciro k'akanya kariko kose amana n'uno mukobwa Oscar rero yahise acura gahunda yajya mu mutima we wose aho yagendaga yandika buri kantu kose bagenda bacemo mu gatabo hanyuma nyuma aragenda arufata bizinga neza nk'imiti uno mukobwa yari asanga afata kugira ngo imufashe mu cya kibazo cy'umutima nyuma y'igihe bagiye gusangira ibya nijoro yamuhaye akantu k'agacupa kuzuyemo twa dupapuro aba yarazinze nk'imiti hanyuma umukobwa ibyishimo biragenda biramurenga kubera ukuntu agenda agasoma utuntu tugiye dutandukanye umutipe yaragiye ari kuri buri gapapuro n'ubutumwa ashaka kumuha amashakurikiyo rero k'agakinono kaba kari gukinwa ku ishuri aho bari kugenda berekana ibintu bigiye bitandukanye nk'impamvu ababyeyi basiga abana babyaye mu bigo by'impfubyi ariko aho gakino biza kurangira kajemo ibintu by'amarangamutima menshi ndetse rwose byaje kurangira aba bakundanye banasingiranywe hano kuri stage ibintu biraryoha mu mashusho ya nyuma rero tubona aba bakunze uko ari babiri babicaye neza hanze yayanzanzwe hirirwamo impfubyi aho tujya kubona tukabona urubura rutangiye kugwa muri cya cyaro bwa mbere mu myaka itanu yose nk'uko babiganiraga na umudamu kuri restora ndetse rurimo rumanuka elf nawe aho kanya nawe yahise yitaba Imana ari mu buroko y'umukunzi we w'akaramata nyawe karambe bashe agafilme kacu kuri munsi nanga karangiye nizera ko kabashimishije iyi ngiyi ni The Focus until next time peace